Aya basiya, rebe hakuno muri karitsiye intambara zavutse do. Batavuze ngo musohoke. Moso, zana hano, zana hano, zana hano. Gasasira muramuzi, ni umuhitinzi muri karitsiye. Nasohoke. Baramuzi, ndamushaka. Bamurebera ku rutugu. Wowe nde umushaka? Ucezereza ka iryo wabiryana pe. Wabijyana gute? Wangiriye impuhwe ko ndi imfubyi. Gutwita byo ntago birimo. Utazabihonda mukanene kare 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 kare. Kandi muzima. Ni ukuri banjye ndi muzima, ko ndi imfubyi se nushaka. Bamwicishije icupa. Papa yari yicishije icupa mama, urebe. Kumbwira ngo nkamwima ibintu. Njye mwime bwombo. None. Ukamwiba. Yanyica. Iyambaga yansiramura nta kinya, yahita anyica. Iyo mbimenya ko ari we nzabyara, Sha mwana. uriya munsi nari gusiba. Imbaraga nari kuzikoramo ibiraha kabisa. Ruvi hakuno hari uwatahutse, menya yarahukanye akabura ujya kumucyura. Mugarutse hano ku itegeko. Ujuje muri we siko. Kwinjira mu nzu, mwinjira muri toilette nta no gukoma. No muri toilette habamo amategeko, ntawe usangamo. Si iwanjye, si iwanjye, mushingana ijosi. Kumbe hakuno do iti wiriendi ni tiyazi mba mbabona. Mwabamfashiriza rero ndi no kubayo ubwo nyine. Hakuno umukobwa nubwo afite se umuzenge, kumbe muri karitsiye muzehe aba yasinze, nimba acoma ibiki, Ugaragara ari cyane. Nimba muzehe aba yacomye ibicumucumu, nimba ari ibibabi by'imyumbati, Papa w'uyu nguyu. nimba acoma amababi y'ibishyimbo. Ntabwo mureba. Muzehe yasinze arwane narakubyaye ntiwambyaye subutu. Filime bahise ngo iki? Amarira y'igihango. Ica kuri YouTube channel yitwa Ihogoza Ryacu, genda ukore subscribe, nicyo kintu cya mbere ndi kugusaba cyonyine. Ubundi iyi filime njye nyibahera ku gihe, byibura kabiri mu cyumweru. Ah. Tukwizere umukobwa akunda umusore, umusore nawe afite undi mukobwa yikundira. Aho hari. Muzehe yaje hano. Ruvi. Rufiri. Ningufata nakuviringura ngo ushyire muri iri cupa kandi urakwirwamo. Ndakuviringura ngo ushyire muri iri cupa, nutajyamo ntibazanterekere. Muzehe nimba aba yacomye ibikido, ahora yasinze we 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 we. Muzehe arikanga, ndapfuye, ndapfuye. Iyo umugabo yahaga undi nka, cyabaga ari igihango bidasubirwaho. No kugabirana byabaga ari igihango. Mwibuke filime. Ndakwiteguye kubitira mu mavi wa murari, ibyo aba yacomye babimukamuramo. Ugiye kugenda mbivuga. Kumbe muri karitsiye ndabifatiye, ndajya kubivuga. Uvuga ibiki nyakuvugisha induru ibirengewe? Uvuga ibiki? Ndashaka amafaranga y'inkwano. Mushyiremo hano ka kagabo karagiye karabivuga. Na bampaye amakuru ko umuhungu wawe asigaye afatira umukobwa wawe ushaka inkwano, shaka inkwano uwo kapfa we, kandi birirwa bazisangira. Filime bahise Amarira y'igihango, kuri YouTube channel yitwa Iyogoza Ryacu. Kora subscribe, share, comment, ubundi tuzajye duhura mbahereza episode buri gihe, buri gihe, buri gihe.